cyane bidatinze imanda y'umwami zavuga masa bacunguwe bose tuzamurwe mu kirere tuzasezera ku by'isi twigira hatana icyaha ibyo kera byose bizashiraho burundu hazaba ibyishimo bitavugwa abera bose dutabarutse tuzabona imana yacu amaso ku maso na mususu tuzabana n'abera bose ubutazongera kuruha abatuye isi bose mwese mwese muratumiwe hazaba ibyishimo bitavugwa abera bose dutabarutse tuzabona imana yacu amaso ku maso na mususu tuzabana n'abera bose ubutazongera kuruha abatuye isi bose mwese mwese muratumiwe umunsi nugera umwami azaza ku bicu avuge n'ijwi rirenga ati birarangiye tuzava mu mpande zose tuguruke tudatinya na rukuru z'isi uwo munsi izacika hazaba ibyishimo bitavugwa abera bose dutabarutse tuzabona imana yacu amaso ku maso na mususu tuzabana n'abera bose ubutazongera kuruha abatuye isi bose mwese mwese muratumiwe hazaba ibyishimo bitavugwa abera bose dutabarutse tuzabona imana yacu amaso ku maso na mususu tuzabana n'abera bose ubutazongera kuruha abatuye isi bose mwese mwese muratumiwe siku itafika mfarume atakuja na mawingo atasema kwa sauti kuwa vinamalizika tutatoka upande zote hakuna na matatizo na ya hii ya dunia hiyo siku itafunjika hazaba ibyishimo bitavugwa abera bose tutabarutse tuzabona imana yacu amaso ku maso na mususu tuzabana n'abera bose ubutazongera kuruha abatuye isi bose mwese mwese muratumiwe hazaba ibyishimo bitavugwa abera bose dutabarutse tuzabona imana yacu amaso ku maso na mususu tuzabana n'abera bose ubutazongera kuruha abatuye isi bose mwese mwese muratumiwe hazaba ibyishimo bitavugwa abera bose dutabarutse tuzabona imana yacu amaso ku maso na mususu tuzabana n'abera bose ubutazongera kuruha abatuye isi bose mwese mwese muratumiwe abatuye isi bose mwese mwese muratumiwe abatuye isi bose mwese mwese muratumiwe abatuye isi bose mwese mwese muratumiwe